Muraho neza mbabara witegereze view urebe ukuntu ari heza harakiye rwose kandi hasa neza. Iyi ni site nziza ituwe ishyushye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga muri site y'ubutaka butagatifu cyangwa se muri site ya Nunga ahangana heza. Tubafite ibibanza rero by'amafaranga make cyane kuva kuri miliyoni 9 10 kuzamuka kujya kuri miliyoni 20 25. Turaguha ikibanza cyiza bitewe n'uko uhagaze cyangwa se n'uko ku mufuka bimeze. Ihangano tugane rwose ntiwitinye uze tuguhe ikibanza cyiza ku mafaranga makeya udahenzwe kandi ahantu heza afite icyerekezo vision nziza cyane. Hanyuma kandi reka tubibutse ko dufite ibibanza bya makeya guhera kuri miliyoni 1, miliyoni 2, miliyoni 3 kuzamura mu nkengero z'umujyi wa Kigali, naho turahagera tukaguha ikibanza cyiza bitewe n'uko ku mufuka byifashe. Rwose nawe ntiwitinye kubera ko ushobora kugura ikibanza cya miliyoni 1 akakanya ejo cyangwa ejo bundi ukakigurisha miliyoni 5 cyangwa 10, nabyo ntabwo bitunguranye. Wihute rero wowe ufite inzozi zo kugura ikibanza bitewe n'uko uhagaze, ayifite yose turagufasha tukaguhamo ikibanza kandi cyiza. Urabona ko rwose tuba dufite ibibanza byiza kandi ahantu heza ku mafaranga makeya udashobora gutekereza ko yagura ikibanza. Ihute rero wicikwa kuko aya niyo mahirwe yawe.